ikintu rero ukeneye ni puwavuro puwavuro irimo vitamine a c na k izi vitamine niba ushaka kuzimenya neza ugenda urebe kuri interineti urebe ibintu byose bazivugaho gusa harimo kurinda kanseri harimo kurinda indwara ziterwa no gusaza harimo kugabanya kubyimbirwa harimo gukomeza amagufa harimo ibintu byinshi byinshi cyane bitandukanye iyo rero umuhungu wanjye akaba arayijyanye reka akajaka iyindi ubwo rero ikintu ngiye gukora ni ukuyikata ariko ikintu cya mbere cya mbere cy'ingenzi puwavuro ngo ituma umubiri wawe ukora ubushyuhe ukora ubushyuhe bwinshi noneho muri iki bikaba bituma nyine iba irimo iragira ute irimo iratwika ibinure ubushyuhe nyine umubiri wawe urashyuha nta gushyuha nguzana ibyuya ariko ngo ukora ubushyuhe ubundi bikaba biri gutwika ibinure ubwo rero nayikase ubundi nyishyira mu gikombe nugukata uko ubishaka nakase nka bitatu ibitatu bya kane byayo akano gace ndagasigaza kugira ngo nze kuza kugakoresha nanone ku mugoroba ubwo rero ushobora nimba uri umuntu udafite ngiye kubanza akiremo amazi hano nashyizemo nk'ibiyiko nka bitatu cyangwa bine gutya ariko ushyiramo amazi make yashoboka ntabwo ari ngombwa ngo ushyiremo menshi ubwo rero nge kubisya ariko nimba uri umuntu udafite mikiseri ushatse waharaba abafite ikintu kimeze gutya uhita ubisya mu gikombe wagikoresha cyangwa ugakoresha mikiseri isanzwe gusa nimba utayifite wanakoresha raperi ukayirapa wamara kuyirapa ugashyiramo amazi ubundi ugakamura n'icyo ngicyo irangiye rero ngiye gushyiramo indimu udafite indimu indimu zisigaye zihenda washyiramo akayiko ka vinegere yaba ari aposide vinega cyangwa vinegere isanzwe ibyiza ni aposide vinega ariko igihe ushyizemo aposide vinega murabizi ni ukunywesha umuheha umuheha kuko yica amenyo ku byerekeranye no gukoresha rapero nakugira inama yo kuyirapira muri aka kantu ahangaha hatoya ubundi ntuze kuyikamura hari abantu bayikamura ariko njye nakugira inama yo kutayikamura ahubwo ubu wamara gukoresha na rap ugashyiramo amazi wamara gushyiramo amazi ugashyiramo yandi mu yawe cyangwa ya vinegere yawe ukabivanga ubundi ukaza kubinywera aho ngaho ariko utigeze ubikamura ngo bimwe ubite kuko ntacyo byaba bimaze ntago bizihise biraryoshye ntabwo biryoshye ngo biraryoshye ariko ntabwo bibishye nk'uko nabitekerezaga numvaga ndibuze guhita nduka neza neza ariko birima kunyu n'indimu nyine birabirumvikana oke nagira ngo rero manze mbabwire ibintu byambaye ni uko ngo nabikoze saa tatu none tugeze saa munani yesi muri editingi ni nk'isegonda imwari twashize mu masaha yose ni ngo nabanje kureka kugira ngo nze kubabwira byose ukuntu byagendeke noneho ushobora kuba utekereza nange niko natekerezaga mbere ndi kuvuga ati biri bishobora kuba biri bu diyare ntago byigeze binera diyare ntago byigeze binyera mu nda ikintu kimwe cyambayeho ni kwa kundi mu nda yawe hasuma niba ari uko nabyita aba ngo bwa no n'ukuntu havuga ni cya kintu nk'ikijwi cy'abagabo apana ka kundi kaba koroshye no byavugaga nk'ikijwi cy'abagabo mu nda yanjye ku buryo umuntu uri hano ku ruhande avuga ati e hari kuba ikihariye ni uko ngo yesi icyo kintu nicyo cyambayeho ariko nta kindi kintu cyambayeho ni uko ngo na nisa tugeze nyine saa munani nta kintu ndarya kandi ntabwo kumva nshonje ikindi kintu cyambayeho kunywa amazi cyane ariko nagiye kunywa amazi nyuma maze kuba inywashyi ze nk'iminota mirongo itatu ngiye kunywa amazi numva ngiye nko kuruka, numvaga ntashaka amazi nisaha ntago ndanywa amazi ndi kumva nyine nta mumaro w'amazi nkeneye ariko ubundi nyine mugitondo mbanyene amazi ariko ubu ndumva nta mazi nkeneye icyo icyongicyo nicyo ntacyo none cyambayeho noneho nagira hamba mbwire muri makeya ukuntu ugomba kubikora nimba uri umuntu wifuza kunanuka ni ukuvuga ngo mu gitondo. wakagombye kubinywa mu gitondo ariko ntufate burefasi ni ukuvuga ngo hari abantu babinywa ngo ukabinywa iminota mirongo itatu mbere yo gufata burefasi bituma nyine ngo ufata utarya ibintu byinshi ariko ngiye nakugira inama yo kubinywa mu gitondo ntiwere gufata burefasi nta kintu bitwaye nta kintu uribuze kumva ntanzara ihambaye uribuze kumva uranabyirengagiza kuko iyo wanyweye ibintu nk'ibi ni byiza kure kutaza kongeraho ibindi nyuma ubwo rero nyine ukanywa ibi ngibi ntufate burekifasi nonono saa sita ukaza kurya nk'ibisanzwe ukaza kurya nimba ushaka kurya ariko ndababwiye ngo nibyo bintu nkunda kugira abantu bashaka kunanuka ari uko ufite inzara rya arugushonje nimba udashonje nta mpamvu yo kurya ubwo rero saa sita nimba ushonje wirira ariko nyine byumvikana ko kurya byinshi cyane gusa n'ibingibi bavuga ko biba biri bugufashe kuza kutarya byinshi cyane nimugoroba nimba wariye saa sita nimugoroba inywa bino bintu ubundi ubinywe mbere y'isaha imwe cyangwa amasaha abiri mbere yo kujya kuryama ubundi ntugire ikindi kintu urya ni ukuvuga ngo cyangwa mu kimwe ubinywe mbere y'iminota mirongo itatu y'uko hari ikindi kintu urya ni ukuvuga ngo ikintu cy'ingenzi kubinywa mu gitondo na nimugoroba mu gitondo na nimugoroba ibi bintu abantu benshi bagiye babikora kandi koko ngo babonye rizati ziwumvika gusa ni ibintu biri logike nimba utariye mu gitondo nimba bino bintu bitumye udafata burekifasite yawe ya mugitondo bikaza no gutuma utari buze kurya cyane umunsi wose cyangwa utari buze kurya cyane nimugoroba igihe cyose ubifashe mbere y'iminota mirongo itatu ntabwo uba uri buze kurya cyane ubwo rero birumvikana yuko biraza kunanura byanga byakunda birumvikana ubwo yesi ubwo rero igihe wikintu mbasaba ni uko niba wakunze iyi videwo wakora layike ubundi umuntu wese ubona yuko hari ikintu yamumarira ukayamusharinga ubundi nanone niba utarakora sabusurayibi ntiwibagirwe akora sabusurayibi kuko hari ibindi bintu byinshi byinshi cyane uzajya ubona kuri iyi cena ntayagi mwakoze cyane rero gukurikirana mugire ibihe byiza ni aho utaha